Ni mu gihe cy'amasaha y'amanywa ku zuba ryinshi, urimo urasangira amafunguro n'inshuti ndetse n'abavandimwe. Ikirere cyasaga neza gihindutse umukara, utangiye kumva inkuba, ese umenya ko n'imirabyo iri mu nzira. Uyu munsi noneho ngiye kukubwira uburyo bwagufasha kuba wakirinda gukubitwa n'inkuba. Hari uburyo butandukanye ushobora kuba wakubitwamo n'inkuba. Uburyo bwa mbere ni igihe umurabyo ushobora kuba wagukubita nta kindi kintu na kimwe unyuzemo, ni ukuvuga ari wowe wa mbere winjiriyemo. Ubundi buryo ni igihe umurabyo unyuze mu butaka, ushobora kuba uturutse kure cyane ariko ukaba wazamukira mu butaka ukakugiraho ingaruka zikomeye zirimo urupfu cyangwa ibikomere. Ibintu by'ibyuma bitandukanye, ibi nabyo bishobora kuba byatuma ukubitwa n'umurabyo mu gihe waba ubikozeho cyangwa se ubyegereye. Rimwe na rimwe hashobora kubamo amadirishya ndetse n'inzugi. Hari ubundi buryo bita side flashes. Aha ni igihe inkuba ikubita ikintu kikwegereye, yaba igiti cyangwa se umunara wa telefone. Rimwe na rimwe ku bw'amahirwe makeya nawe inkuba ishobora kuba yagukubita. Uburyo bwa nyuma ushobora kuba wakubitwamo n'inkuba ni igihe ikirere ubwacyo cyicaginzemo amashanyarazi, hanyuma imirabyo ikaba yamanukira aho uri igahita ikugeraho direct. Uracyafite amahirwe 90% yo kuba warokoka iyi mirabyo, ariko ugakomeza guhura n'ibikomere, kuba wapfa amatwi, kuba wabura ubwonko bwibutsa, kugira ibikomere ku bwonko ndetse n'izindi ngaruka nyinshi zitandukanye zo kuba warakubiswe n'iyi nkuba. Nuwuhe mwanya mwiza wo guhungiramo? Ni hehe hantu hateje ibyago ushobora kuba wakirinda? Ikindi ni iyihe pozisiyo nziza ushobora kuba wafata kugira ngo urokoke? Intambwe ya mbere, menya igihe umurabyo urazira. Umurabyo ntabwo uza buri gihe ari uko inkuba iri kuvugira hejuru yawe. Ushobora no kuza mu gihe ubona ko ikirere gikeye, kubera ko umurabyo ushobora guturuka mu birometero 60 uturutse aho inkuba yavugiye. Rero gira kwitonda, imirabyo iba iri mu kirere. Mu gihe imisatsi yo ku ruhu rwawe itangiye guhaguruka, icyo ni ikimenyetso cy'amashanyarazi. Kandi mu gihe wumvishe urusaku rw'inkuba, icyo ni ikindi kimenyetso kikubwira ko ugomba gushaka ahantu heza ho guhungira. Ubundi buryo, hungira mu modoka, umenye neza ko wafunze ibirahuri neza kandi ntugire ikintu na kimwe cy'icyuma ukoraho. Ubundi imirabyo izajya inyura iruhande rw'imodoka ijye mu butaka. Uburyo bwa gatatu, irinde kujya mu mazi, ahantu harangaye cyangwa se mu buvumo. Niba utabona uburyo ujya mu modoka, nanone irinde kujya ahantu harangaye, cyane cyane nko ku misozi, kandi wirinde kujya ahantu hari amazi menshi. Urugero nko mu biyaga, ku migezi ndetse no ku nyanja. Kuba wakihisha mu buvumo bigaragara nk'aho waba ukoresheje ubwenge, ariko mu by'ukuri uba uri gukora nka rukuruzi ikurura umurabyo. Rero umurabyo ushobora kuba wagukubita ukagusohora muri ubwo buvumo. Uburyo bwa kane, igire mutoya wowe ubwawe. Gerageza guhindura ingano yawe mu buryo butoya bwose bushoboka. Urugero nko gusutama hasi ugashyira umutwe mu maguru, ndetse ugapfukisha amaboko yawe amatwi kugira ngo ube wakirinda urusaku rwinshi rushobora kuba rwakumena amatwi. Umutwe wawe ukora nk'urwinjiriro rw'umurabyo, aho winjirira ukagera mu maguru yawe. Rero uburyo ugira umubiri wawe mutoya mu buryo bwose bushoboka, niko uba wirinda ndetse ugabanya ibyago byo kuba wagira ingaruka zo gukubitwa n'uyu murabyo. Mu gihe ufite igikapu cyangwa se ufite umusambi, ushobora kuba wawuryamaho. Nk'uko abahanga babivuga, uba ufite amahirwe amwe mu 3,000 yo kuba wakubitwa n'inkuba mu buzima bwawe bwose. Ariko mu gihe inkuba zitangiye gukubita, ushobora kuba wakigira mu madirishya y'inzu yawe ukareba imirabyo ikubita, ariko ntukore ku madirishya. Urakoze cyane kubwo kureba iyi video. Niba wishimiye iyi video, kanda like, kandi niba ari ubwa mbere udusuye, kora subscribe kugira ngo ugumane natwe kuri Trumpet TV.